byo kuvuga kugenda kitwa masque nkunda kwabwira masque za naturelle je nizo nkunda cyane ariko nizi ngizi ku muntu udashoboye kujya kuvanga vanga ubuki ngo vanga vanga amagi avanga vanga ibindi byose ndagira ngo mbamenye ko izi product za Evoderme ni nziza kuko inyinshi maze kuzikoresha nubwo tudashobora kwitega ko umuremyi yatwongerera ngo aduhishurire n'iki imibereho yacu ivuze yaduha isoko y'ubushishozi niyo mpamvu amahitamo meza ari uguhitamo amavuta ajyanye n'uruhu rwawe byose bishoboka werekeje amaso yawe n'umutima muri Beza Cosmetic Show. Beza Cosmetic Show dukora mu nyubako ya Chiki iri muri floor ya zero neza neza mu muryango nimero 019 akanyezo B5 aho urasanga amavuta y'ubwoko bwose yabe ajyana uruhu rwawe wizuyaza kuduhamagara duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 087 88 89 45 27 iwacu twizerera mu bwiza bwanyu. Wow, Beza Cosmetic Shop. Reka tubasuhuze nshuti bavandimwe ba Beza Magic TV mwebwe dukunda guhurira mu masomo yacu y'ubwiza imirire iboneye iterambere utuntu n'utundi turabakunda muri abantu b'ingenzi muri abantu duha agaciro mwubaho kandi mugubwe neza mukomeze mugire ibihe byiza wowe ufata umwanya ukareba ibiganiro byacu ukaduha agaciro ugakoresha mega zawe ukadukurikira wubahwe ariko reka tugusabe nawe udukurikiye bwa mbere cyangwa utarakoze subscribe uyikore usharinge ushyireho comment uduhe inkunga yawe niba nibura mu biganiro byacu dukora hari akantu kamwe niyo kaba kamwe kagufashije cyangwa hari twinshi twagufashije cyangwa hari uwo waduhaye tukamufasha niyo wowe waba utaradukoresheje reka uduhe iyo nkunga ukore subscribe uduhe comment usharinge video zacu uraba uduhaye umusanzu ukomeye impamvu dukunda kubisaba benshi bakunda kuvuga ngo twirirwa dusaba subscribe twirirwa dusaba share ibyo ngibyo ni ibintu algorithm za YouTube zidusaba iyo bitabaye YouTube tumera nkaho tutari gukora kandi turabakozi ba YouTube hano dukorera niko kazi kacu rero ko yatwabivuze nyine urumva ntabwo uburi umukozi mwiza nta musaruro uburi gutanga kandi niba ufite akazi nawe ufite umukoresha wawe utatanze umusaruro araguhana hari ibyo guhana hari ibyo kwima hari ibyo ubura rero kugira ngo natwe rwose tubagireho umugisha YouTube nk'umukoresha twishimire ibone ko dukora neza nuko ibyo bintu mubidukorera ubidukorere ubiduhe ni ibintu byoroshye igikomeye cyane nuko wafashe ayo mindset yawe ukareba igikomeye si ugukora subscribe igikomeye si ugukora si ukuduha comment igikomeye si ukuduha kudusharingira video cyangwa gukora gusa kuri ako kantu kameze gutya ka like ahubwo igikomeye ni ukuba wafashe uwo mwanya ukatureba ubyubahirwe ubihererwa agaciro kuko natwe waduhaye agaciro noneho rero nurangiza ube umufatanyabikorwa mwiza ubikore kugira ngo video zacu ujye uhora uzibona niba ubona ko zigufashe turakubitsa ko dukorera muri Chiki umuryango ni D019 akarongo B5 muri floor ya zero cyangwa muri ground akenshi mba mpari mba mpibereye kereka wenda umuntu uza cyane azindutse mu gitondo ashobora kutambona ariko kuva mu saa sita kugeza mu masaha yose ya nimugoroba mba mpari kereka iyo habayemo izindi mpamvu zikomeye zituma ntaboneka kandi icyo gihe nabwo ngufasha kuri telefone abari mu ntara barabizi dukorana neza turaboherereza ibintu byacu bibageraho mu buryo bworoshye kandi niyo tuvuganye kuri communication kuri telefone dukoresheje telefone nabwo ndagufasha ntutinye rero kumbwira aho waba uri hose ndagufasha yaba unyoherereje ifoto ukanyereka uko umeze ukambwira n'imyaka ufite ukambwira uko wifuza gusa ukambwira ubwoko bw'uruhu turaganira nkagufasha nabwo ni ngombwa ko uza kuri shop turaganira nkagufasha kandi ndakeka ko mu bo twagiye dukorana ntago bari bangaya ntago bari bankuraho amaboko mwubahwe rero mwebwe tumaze igihe dukorana muri abafatanyabikorwa beza cyane mwubahwe kandi mugubwe neza tugiye kuvuga kugenda kitwa masque nkunda kubabwira masque za naturelle je nizo nkunda cyane ariko nizi ngizi ku muntu udashoboye kujya kuvanga vanga ubuki ngo vanga vanga amagi avanga vanga ibindi byose ndagira ngo mbamenye ko izi product za Evoderme ni nziza kuko inyinshi maze kuzikoresha icyo ntari nakoresha cyane ni amalotion yabo ariko hari benshi nayahaye kandi yabagiriye umumaro ndashaka rero ko tuvuga kuri izi gommage n'izi mask iyo tuvuze gommage ngira ngo ntabwo abantu babasha kubyumva ndetse no kuzitandukanya na mask
Maske rero umuntu ahitamo bitewe n'icyo ashaka. Tuvuga niba ari maske y'umuntu ukuze ashobora gukoresha grenade, maske y'umuntu ugira ibiheri ifite amavuta menshi mu maso akoresha iyingiyi ya maske ya Prifia, iyingiyi ya Argile amakara. Umuntu ushaka kuhidrata uruhu, reka nzivuge nzireba neza kugira ngo ntababeshya. Umuntu ufite ikibazo cya murabona abantu bagiramo utuntu tw'udutashe cyangwa utudomo tw'imyeru, babona ko uruhu rutangiye kuma, ushobora gukoresha iyi maske ikoze muri kokombre. Hanyuma ku bantu bamaze gusaza, bafite uruhu rumaze gusaza rurimo ruzana ibimenyetso byo gusaza, ushobora gukoresha iyi maske ya grenadine iri exfoliantinga cyane, irimo iri exfoliantinga. Hanyuma ku bantu bamaze kugira ibi abantu, hari abantu bajya kuzuba bakamera nk'aho bababutse, bakamera nk'aho bagizemo kubabuka cyangwa se uruhu rukazaho ama utuntu tw'umutuku, cyangwa se nanone bakazanamo hari abantu bagira ndakubwirirwa bira bibara by'intuza hano, bibara by'umukara ahangaha. Bashobora gukoresha iyi maske ya Argile Rouge, iyi ngiyi irafasha. Amakara niba ari amakara y'umutuku simbizi, nahangira ngo nta naha ntayo wabona. Hanyuma abantu bagira ibiheri, bagira uruhu ruriho amavuta, bafite amavuta menshi bayaga, bakoresha iyi maske ya Argile irimo matifiant ikamura yumutsa nako. Hanyuma abantu bakeneye kuhidrata uruhu, bafite uruhu rwumye, ubwo ni abantu nanone bamaze gukura, bakeneye kugaburira uruhu kugira ngo rwongere rugire itoto, bakoresha iyi maske y'igikakarubamba. Izi ni maske za Evoriderme kandi ni maske zikora. Niba udashoboye kujya kuvangavanga bya bintu byose njya mbabwira, bitewe n'ikibazo wumvise n'uko ibintu bimeze, ushobora gukoresha izi maske za grenade cyangwa izi za gomaje zazo. Ni ukuvuga ngo ubundi bakubwira yuko kugira ngo utunganye uruhu ugomba gukora maske nibura gatatu mu cyumweru, kabiri cyangwa gatatu, ariko ntabwo wagombye kwirenza icyumweru udakoze maske ku muntu ushaka gutunganya uruhu. Ku muntu nanone ushaka kugira ngo uruhu rwe ruhumeke use neza, ugomba gukora siporo cyangwa se ariko ntabwo siporo, ntabwo sauna isimbura siporo, byombi biragendana, cyangwa se ukajya muri sauna. Ibyo ni ibintu bidashobora kubura: gukora maske, sauna na maske, sauna na ntuzi na siporo, ukanywa amazi menshi, ukaruhuka bihagije. Ibyo bintu byose biba bikenewe. Nguko ngayo rero, izi ni maske za Evoriderme, ni maske, hari n'izindi maske nyinshi. Nuko uyu munsi nashatse kuvuga kuri izi za Evoriderme, kuko abantu nizo maze iminsi mvugaho, nerekanye ntuza zazo, lotion zazo. Uyu munsi ngeze kuri gomaje na maske zazo. Mugomba kujya mubikurikirana n'izi maske mukazikoresha. Ku muntu wumva adafite umwanya wo kujya muri bya bindi bya naturere, kuvangavanga amagi, kuvangavanga ama essential oil, kuvangavanga ibikakarubamba, kuvangavanga, ukaba wumva udashoboye kuvangavanga ibyo bintu, wakoresha izi maske uhita ukoresha ako kanya, zitari naturere. Urabizi ko iza naturere ziba nziza, ariko nanone zishobora no kuba nziza ukoresheje izi ngizi mu gihe udafite umwanya wo gukora iza naturere. Dusange tuguhe kuri izi maske, zirahari kandi zirahari ku bwanyu, tuba twazizanye ku bwanyu. Ngizi zirahari ku bwanyu, muze tuzibaheho, muze muzifateho, ni izanyu. Turabakunda rero, muri abantu b'ingenzi. Nimero mushobora kutubonaho murazibona mu biganiro, muri mwajyaga mukunda kuzimbaza muri comment, ndatekereza ko mutazongera kuzibura. Mbayiretse kuri maske ndetse na gomaje. Gomaje zikora nka maske, ariko gomaje zisa nk'izi exfoliantinga cyane, ziba zirimo utuntu tumeze nk'utubuye, twa tuntu tw'utubuye, ku buryo zi exfolia zigarura, ni nko kuburura uruhu. Naho ntuza maske zituma uruhu rusa neza, rukanyerera kandi rukavaho ibindi bimenyetso biriho, naho iki ngiki kirarwuburura.
mukomeza mugubwe neza kandi mugire ibihe byiza turabakunda muri abantu b'ingenzi muri abantu duha gaciro mwubahwe bye bye. Beza Magic TV umugore kwisonga.